Urugendo rwa ETCTSS rwari urugendo rugoye, rwari urugendo rutoroshye. Twaganiriye n'umwe mu bashinze ikigo cya ETCTSS, yatubwiye ko bahuye n'imbogamizi nyinshi, ariko nyuma bakaza kubigeraho. Iyumvire nawe. Imbogamizi zo zaje ari nyinshi, zari nyinshi, tunanirwa, tuzana amafaranga, tugurisha ibishyimbo, tugurisha ibyo twari dutunze, ndetse n'amafaranga agenda ashoyemo gitangira n'uwo mubyeyi wasinziriye witwa Olive. Ayo n'ubu ngubu twacecetse. Inyungu twabonye gusa nuko tubona abana n'icyifuzo cyacu Uwiteka yaragihiriye. Bamwe mu banyeshuri biga ku ishuri ryisumbuye rya TSS Gitisi riherereye mu murenge wa Bweramana mu karere ka Ruhango barishimira ko iri shuri ryabo ribigisha n'ubumenyingiro, kuko ryabafashije kubona impushya zo gutwara ibinyabiziga bakiri ku ntebe y'ishuri. Kugira ngo cyerekeranye n'umutungo, kugira ngo uwo muntu noneho abe yakurira ishuri, no kurisura gusa no gusabira umugisha byonyine birahagije. Ubwa mbere ndashimira Imana. Imana niyo ishobora byose, no kugira ngo rigere ahangaha twajya duhura n'ibizazane byinshi n'ingorane nyinshi. Abayobozi bariyoboraga, kuko abenshi ntibarebye umugambi n'igitekerezo twatangiranye, baje bashaka ibintu, bashaka amafaranga. Hari n'abajyaga bavamo tukabaha ubuyobozi, bataha bakaturega, tukajya mu manza. Hari n'abo twagurizaga amafaranga bakabona ko ari inyungu zacu, bigatuma tugurisha imitungo yacu, tukajya mu banki, tukongera twikopesha. Gushimaho nashima, shimira Imana, kandi shima umuntu wese ugira ubwuzu bw'ikintu nk'iki ngiki, noneho nawe akagira intege n'ubwuzu bwo kuba yagikomeza.